coronavirus. Inama zadufasha dufatiye mu ijambo ry'Imana. Inama ya mbere, mwitotombe ahubwo musenge. Ibyemezo birimo bifatwa ntabwo ari ibyo gutuma kwitotomba. Nagira ngo mbibutse ko Bibiliya itwereka ko na kera kose habagaho ingamba mu gihe cy'ibyorezo ndetse n'ingamba z'isuku mu bihe bisanzwe. Iyo usomye mu gitabo cy'Abalewi uhasanga ibyo gukaraba, ibyo kwirinda ikintu cyose cyahumanye kigashyirwa mu kwato, cyaba imyenda, cyaba inzu, cyaba inyamaswa, yewe igihe hageze impamvu iyo ari yo yose isaba yuko icyorezo kitagira abantu gikwirakwiramo, ni byiza kubyubaha aho kubyidotombera kuko biboneka no mu ijambo ry'Imana. Ikindi, ntabwo dukwiriye kwitotombera Imana, ahubwo dukwiye kuyisenga. Iyo urebye abitotombeye Imana ntabwo byabaguye neza. Twabona urugero nko mu kubara, twitotombe rero ahubwo dusenge. Inama ya kabiri, aho kumvira umubi, kumvira Imana dusenge. Umubi ari warashuka abantu kugira ngo bakore ibikorwa by'ubugome, cyane cyane ubujura. Yemwe bacuruzi, ntimwikururire umuvumo ngo mube barusarurira mu nduru mu birebana n'ibicuruzwa byanyu. Kandi namwe abo umwanzi yoshya ibikorwa by'ubujura ngo abandi ntibari buryo w'uburare uyasigaho, ahubwo takambira Imana. Iyatabaye Hagayi na Ishimayire, nawe ibasha kugutabara. Urebe ibyanditswe mu Itangiriro igice ya 16. Inama ya gatatu, mu gihe cyo gushoberwa dusobanuza Imana. Iki ni igihe kigaragaramo gushoberwa cyane ku bantu b'ingero zitandukanye mu byiciro bitandukanye. Ariko iyo turebye mu ijambo ry'Imana dusanga ko abantu bageraga mu bihe nk'ibi byo gushoberwa bagatabaza Imana, bagasobanuza Imana, babonaga ibisubizo byiza. Ingero ni nyinshi cyane muri Bibiliya, ariko urwo nshimye kukubwira muri kano kanya n'uruboneka muri Yesaya igice cya 37, aho umwami Hezekiya yasobanuje Imana. Inama ya kane, ntitunyurane muri iki gikombe ubwoba. Iyo dusomye mu gitabo cya Yohani Bunyan, aho avuga inkuru ya Mukristo, hari aho yanditse mu gice cyitwa igikombe cy'igicucu cy'urupfu, uburyo Mukristo yakinyuzemo ari ahantu habi, akayira gato, iruhande hari uruhavu, urundi ari isayo nini. Iki gihe ni igihe kigoye, mu ngamba birasaba ko twigengesera, ariko ntitunyurane ubwoba muri iki gikombe gicuza umwijima, muri iki gikombe cy'igicucu cy'urupfu. Nibyo izi ngamba ziratuma ku ruhande rumwe dusa n'abagiye kugwa mu isayo y'ibibazo birimo no kubura ibifungurwa n'ibindi bikenerwa by'ibanze. Ariko nanone twibuke ko mu rundi hari iki cyorezo nyine gishobora gufata abantu benshi mu gihe nta ngamba zihari. Izi ngamba rero tuzinyuranemo kwizera Imana. Mukristo yaravuze ati, niyo nanyura mu gikombe cy'igicucu cy'urupfu sinzatinya kuko ndi kumwe n'Imana. Iyo urebye muri Zaburi ya 23:4 cyangwa muri Yobu igice cya 12:22 urahasanga amagambo asa nayo. Inama ya nyuma ni ugukomeza ibyiringiro ku Mana. Ntabwo Imana rwose inejerejwe na bino bihe isi irimo inyuramo. Ntabwo Imana inejerejwe no kubabara kw'abantu bayo. Ntabwo Imana inejerejwe n'ibi bibazo bya coronavirus. Ariko nk'uko Yesu yakemuye ikibazo cyo kwa Mariya na Marita, igihe cyari giteganijwe cy'icyunamo kigashira ako kanya, niko abasha kurangiza iki kibazo. Reka rero dukomeze ibyiringiro ku Mana, dusenge mu buryo bwose, dufatane urunana mu gusenga, duhumurizanye mu buryo bwa ari bwo bwose, maze Imana gabanye irangize iki gihe cya coronavirus. Kandi mfite ibyiringiro, dufatanye kugira ibyiringiro ko iminsi ishobora kugabanuka rwose. Byose biri mu kuboko kwishobora byose. Reka nkwinginge, niba ufatanije nanjye kumva izi nama ari ingirakamaro zisangiza abandi. Mwari kumwe na mwene so muri Kristo Yesu bucyabungura ubwenge Gaspari. Imana ikomeze ibane nawe, ibane n'umuryango wawe, ibane n'igihugu cyacu, ibane n'isi muri rusange.